Uri igitego mu bandi bakobwa, yaguhanze niyizi kure. Mwari mwiza warezwe neza, nzajya nkwitaho kuzarya. Uri impundu mu mpararuhungo, bwiza buzira intege, imihigo y'imena turahayishoje. Uhuru wanjye nanjye n'uwawe. Amahirwe yaransekeye kuko mbonye uwo nifuza. Urakanyange ijuru ry'inyamibu ziri icyangiro mu matwa, ungera n'ikirize, tuzahore twizihiwe. Turi impundu mu mpararuhungu, bwiza buzira intenge, imihigo y'imena turahayishoje. Uhuru wanjye ntanjye n'uwawe. Rukundo rwanjye, ijuru ryabeza, wowe mutoni mpora ndirimba. Ziruri yose ku nshuti susurukine, zitahe mu mutima wanjye. Nkunda mu bihe bibi ni byiza, bindi cyakubabaza. Turi impundu mu mpararuhungu, bwiza buzira intege, imihigo y'imena turahayishoje. Uhuru wanjye nanjye n'uwawe. Turi impundu mu mpararuhungu, bwiza buzira intege, imihigo y'imena turahayishoje. Uhuru wanjye ntanjye n'uwawe. Turi impundu mu mpararuhungu, bwiza buzira intege, imihigo y'imena turahayishoje. Uhuru wanjye ntanjye n'uwawe. Uhuru wanjye nanjye n'uwawe. Uhuru wanjye nanjye n'uwawe. Mbega rwageze bigarama rwangaramo umurenzi wo kurwanamiza umutware utangira muze ngabo yanze gushira amakenga, ati ndi inkera y'abeza. Ati uwo ni icyogere mu nkuba, ntaguma intabaza nyiricyubahiro mu igugu. N'inkubito rutaganira rwataramye ingenzi barima rwaba mu batabazi mu gushaka kutagira imbeho mu nda. Yego yego. Ahaha aho kure hari hebe, hari hebe, hari inyange zirusha kwera, hari inyamibwa yakuze neza, ngwino iwacu baragushaka. Iyizire sineya mwiza. idasanzwe, niwe nyabusumba zipfura intege, bwiza bwanyu ndutira buhose. Ari hehe, ari hehe, ari inyange zirusha kwera, ari inyamibwa yakuze neza, ngwino iwacu baragushaka. Ngwino se nyamuseka zigashoka, iyiziye bibero by'uruyumbu, ari hehe uwantwaye umutima, ngwino nyabusa nkugabire gaju. Ndaje, ndaje, ndaje ngusanga dore. Kagatsibo y'Imitoma, iwabo w'inyambo, iwabo wabeza mu muryango wacu wa Mutera François. Turanezerewe, turishimye kandi turimo turacyusa ikivi cy'igitaramo cyacu cyiza cyane. Ariko muri iki gitaramo turimo Mwicare hariya aba begeranye n'abariya. Iwacu tugira abakuru, ariko mbere y'uko abo bakuru babaho, twasomye n'ijambo ry'Imana, dusanga ahanditse ngo mbere na mbere Imana. Yaba abinjiye mu marembo yacu ndetse natwe ubwacu, munyemerere abateraniye aha ngaha tujye ejuru, kuko Imana yaraduhaye kandi iradusiga. Uwo yaduhaye yaduhayemo n'ab'ingenzi, iratubwira ngo abo ngabo ni abahesha. Ingoma yegere hose ishaka gikorwe munsi kuko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ry'igihugu tumeze none, kandi ibicumuro byacu uzabikira abaducumuyeho, ntudutane mu bitwoshya, ahubwo udukize ibyago. Muri wowe Roho Mutagatifu, umunezero wawe byose bishya uzamunezeza usabe Imana Mutagatifu bagusaba kubyuka nawe ukunda ibitunganye, ukundwa nawe iteka. Izina. Urakoze cyane Mucakabogi. Ariko iwacu tumaze gusenga Imana byumvishije, umukirangitananga wacu ni umuhanga cyane, kuko ni umwuzukuru wa Rujimbiri, muramwumva rwose. Hanyuma rero abari bateraniye hano mwakomeje muraranganya amaso ngo se iriya misozi bayita ngo iki, ngo aha turi ni hehe? Aha ni mu burasirazuba bw'igihugu cy'u Rwanda, tukaba mu karere keza ka Gatsibo, Gatsibo k'Imitoma, ariko by'umwihariko uyu munsi iki cyicaro kikaba kiri mu murenge wa Kageyo. Kageyo mama, Kageyo y'Imana, Kageyo y'abeza. Aka gasozi mureba guhera aho turi gukomeza gutya ni agasozi k'Imana, ni naryo zina ryako, kitwa Mukimana. Ubu niho twateraniye. Bashyitsi bahire rero, umuryango wa Katabarwa François Saveri cyangwa Francisco Saveri urabishimiye. Karabara igira hafi yanjye. Nanjye duhurire hagati. N'abandi nari nifuje kubasuhuza, ndagira ngo nkubwire yuko ibyo guhurira hagati tutabiteganyije. Ninjye wakubwiye ngo wigire hafi yanjye, kuko nyir'urugo niwe ugena uko ari buze kwakira abashyitsi. Ndabikora uko ubishaka muzehe. Karibu rero wigire hino maze tukwakire, mbanze nagusuhuza. Gira umuryango. Umuryango rero François wifuje rwose kukwakira. Ndagira ngo badufashe badufungurire unywa akahe muri izi ngizi. Icyo munyakiriza cyose ntabwo nacyanga. Unywa iryoshye cyangwa unywa ihiye? Icyo mumpaye ni Ubwo unywa iryoshye. Iyo ni iya Karabaranga. Hari ikindi kirahure, ntabwo kaminginge njya nywa ihiye mpaka. Abandi ntimugira ngo twabakereje, turimo kubara umubare w'inyota ihari kugira ngo hatagira uza gucikanwa. Karabara, soma wigire hino duhuze ku buzima bwacu. Nimubona ari byiza, abasaza bacu mubaha amashyi. Murakoze cyane, murakaramba, murakagira inka, murakagwiza. Amarwa aryoshye. Iraryoshye cyangwa njye ndimo kunywa ihiye, uza kubona n'akanyuze kutubwira tuguhe n'iyihiye. Ikibazo ni ndabishima. Maze uyu kugeze hariya utuze, ukomeze usome, usonzoke, widagadure, ariko ntumenye cyangwa ngo urenge imyugariro. Ubu urumva ko hose twahaguhaye. Iyo twageze ku myugariro, ubwo ni ukuvuga ngo turugurura, ariko twuguruye. Karibu. Nanjye sinabikora. Amina. Mushimire abasaza, baganiriye neza cyane. Hino nanjye nguye ku mpamba nitwaje. Ndaje rwose, impamba iturutse ibutware wanyu igomba kuba ari impamba nyampamba. Hino umusaza nawe tumwumvishe amazi yacu aryoshye. Ni uyu mukobwa waje yikoreye? Oya. Iwanyu mwikoreza abakobwa beza nk'aba ngaba? Rwose abo twikoreza abakobwa, uretse ko hari aruhaye. Yego, nuko murakoze cyane. Kiriho urupfuko se? Umukobwa yishimye, ni mureke agenda abwira abandi bazazane. Dawe murakoze, arakongoreye ariko yabivuga cyane ko iyo ngiyo batari buyipfundure, ahubwo iyo ngiyo ari ijya mu zindi. Nawe ko natwe dufatanye igitaramo cyacu, nimba mushimye ubushyitsi mukomeze rwose mwicare kandi mugubwe neza. Gusa nimugire inkirigisi mukagira n'undi mwanya mukenera, turawubaha, dore ko n'iwacu dufite abana benshi. Twaguhaye umwanya, ariko nubura umwanya wo kuvuga ijambo ryawe, ni nazo mpamvu ubu ngubu nari nkukwatse kubera ko utashakaga kuvuga. Urakoze. Ntabwo umwanya wo kuvuga ijambo nawubura. None icya mbere ni urukundo, icya kabiri ni ugusaba irembo ryakira inka rigatanga umugeni. Ijambo navuze niba mwaryumvise, niba nsubiramo mwambwira nabyo bankundira mukigira imbere nanone. Ndaje rwose. Nuko rero ntatinze, nanze kuvuga ijambo ntafite icyo ndivugira. None iyi nzoga se nta bapfunduzi wawe ngo ubanze ukuremo icyo wazanyemo? Uwitwa Kamugisha ndakubera na MC. Degaje, degaje. Barabasaba n'uturahure, ariko sinzi imwe uwabarangaje mureke kumurangamira. Murakoze cyane. Twari twagize ngo babaye nka ba bandi badutura inzoga bakizanira n'inzubu nk'abapapa, ariko dusanze ari abanyabwenge, inzubu barakoresha iz'iwacu. Nge nemeza yuko abo ngabo bari abahanga. Abatura inzoga bakazana n'inzuho baba banga kuvuna ba nyir'urugo. Baba basanze ibisambo, kandi umuryango wacu tugira ubuntu gusa, ntabwo dutiza urugi. Ubuzima bwacu. Urakoze cyane. Iyi ngiyi noneho yo ni ubushiye. Harimo bwa buki. Harimo ubuki pe. Usome wumve ukuntu amazi y'iwacu iyo ngiyo aba aryoshye. Ahubwo se ndava irandyoheye, reka njye kugasoma nicaye ntaza kwandika 8 nkagaruka nkawusiba. Nuko mumfakirize yerekeze nanone. Bavandimwe, mushimire uno muryango badutuye Ko inzoga. mutaduhaye amashyi ni ukubera ko nayinyweye njyenyine. Badutuye inzoga inyuze data, kandi ubwo data yishimye ubwo ko kirahiye, kuko asanze idahiye ari buyigaye, kandi yayigaye dawe natwe ntitwayegera. Karabara. Ubwo rero. Karabye muzehe. Maze gutumika mbwiye ko iryoshye rikomereza. Umugeni. Nyuma y'ubwo rero ndabizi mugira abageni benshi, ariko uw'umukobwa wa w'umuhungu wanjye yashimye yitwa Kuradusenge Constantine. Yakunze benshi, ariko ubu ngubu ni wamunejeje. Umumenyi ute se ko numva ugeze kure? Namubwiwe niwamukunze. Tumuguye mujyane. Mubinyemerere nabwo ntabwo mwamugize nabi. Reka tumukwime cyangwa tumukwemerere, hitamo kimwe. Ariko ndumva mwamunyemerera, mumunyimye nabwo mwabwira imiziro mfite kugira ngo mwe kumumpa. Burya ntabwo narinziye kuko iwanyu mujya musaba mugasaba gutyo. Wowe genda witonde wicarane n'abariya basaza bakwigishije ko uri buze gusaba umugeni. Ariko n'uburyo nkoresheje ndumva atari bubi. Kuko si ubwa mbere mbikoze. Ntabwo ari bubi, twe turakunganiye gusa. Genda basaza bakubwira uko muri iki gihe ibigezweho. Yuko kuri iyi tariki ko nzagaruka. Yego. Akaba ari ibi ngibi ubona. Nkaba ubwo rero nari nje kugusaba. Nyine nakubwiye ngo saba. Erega cyangwa nta bisabisho ufite nka bya bindi byo mu kiliziya. Wigire hino ukahina amaguru yawe warambuye ko twabaye bamwe. Urangure. Yewe. Muzehe rero nkuko umaze kubinyemerera. Karame karame. Mu muco nyarwanda naravutse nsanga ba mama na ba data na bande bose, iyo umuntu agiye gusaba umugeni hari inkwano za mbere atanga. Yego. Twiringi. Igira hino sha. Hano urugamba rwakomeye. Nkuko nakomeje kubikubwira rero, ndagira ngo nkushyikirize iyi ni rugori. Yitwa rugori. Rweza amasuka. Nyumvira ko iyi ngiyi ari isuka. Urabizi ko bayumva? Ubona nusanga ari inkoko natwe turayikomera Na mugenzi amashyi. wayo utagwanira umushike. Nimwakire. Ntabwo ari urusokozo si uru nguru. Oya ntabwo ari rwo. Itonde neza urebe. Yego rwose. Iyi izajya isongera iriya. Data. Nyuma y'ubwo rero, Data iyo ari ibihone ntibivuga. Mukomeho twumve, nitwumva zivuga turaziha amashyi, nimutayumva ziraba zahunnye. Nta mashyi ndumva. Hano. Murakoze cyane, murakagira Imana, murakagira abakazana beza. Iki akaba ari igikoresho uzifashisha mu gushaka ubwatsi bw'amatungo. Mwakira. Ntabwo ari ikibazo nzajya mbaza nkoresheje amarenga. Oya. Ab'iwacu murabibona, iyo mwarimu yashyiraga ikintu ku kibaho imbere, agashyiraho nk'aka ngaka, yabavuga ngo iki? Ni uzanye ikibazo mu rugo wacu. Kimeze gite? Banza ubisobanure. Aha uzanye ikibazo mu rugo iwacu, banza usobanure. Uvuze ngo ni ikindi gikoresho, ariko Ndakubwiye nti iki ni igikoresho uzajya wifashisha mu gushaka ubwatsi bw'amatungo. Gihinduremo igisubizo rero. Data, ururimi avuga urarwumva, ariko ndeba sa nk'uwugira gutya turebe, nanjye nyereke turebe, wereke umuryango, turaba tureba. Twereke icyo gikoresho mutuzaniye. Ngaho gira gutya turebe, sa nk'uhindura uburyo wari ugifashemo, sa nk'uhindura uburyo wari ugifashemo. Oya, asa nk'uhindura, ongera uhindure, ongera uhindure. Data, ubonye iki ahinduye gutya? Ntabwo arabikora neza. Aha murebe, mutubwire icyo data abonye, namwe muratubwira icyo mwazanye. Mubonye iki? Yemwe, yavivuye, ibyari ibibazo bibaye ibisubizo. Mukoma amashyi yawe. Inka yayibonye. Urakoze cyane, ubwo icyari ikibazo gihindutse igisubizo. Iki ni ikibumbiro y'amatungo yacu azajya anyweraho amazi. Yego rwose, ntabwo ngikemanga. Abafite hano n'igicuba. Iki ni igicuba, nicyo gicuba kigezweho. Turabyakiriye rwose. Niba nta rindi jambo usigaranye cyangwa niba ukirifite, wakomereza aho twari tugeze kugira ngo njyewe mfite uruhara, wowe urarufite. Reka tube turutseho gakeya, mu kanya ndongera ubumenyeshe. Reka ubunyarutse. Urakoze cyane. Murakoze banyamuryango, mwakira inka muzindi, nubaha amashyi menshi. Muzehe rero, icyo nagusabaga ni uko wankosha nkaguha izo nkwano za kabiri nk'uko wahoze ubimbwira. Urakoze. Aho ngaho menya hari icyo wibagiwe. Wibagiwe ko wambwiye ko waje wikwije, none utangiye kuntuma mu zawe ngo ninkukoshe. Cyakora reka nkugobotore nguyu musaza mugenzi wanjye agukoshe. Data. Ubundi ubwo yashimye, ntabwo twakwirirwa tumubaza, kuko igitabo cya dictionnaire ntabwo abakobwa dufitemo buzuye Larousse. Kugira ngo azajye kuparukura Larousse rero byamugora. Nasaba umugeni turamuhitiramo. Ndabizi muri uru rugo n'ubundi nakubwiye ko atari ubwa mbere ndujemo, mugira abageni benshi murakabahorana, ariko uwo umuhungu wanjye bashimanye ni uwitwa Constantine Buradusenye. Ni njyewe urimo kubwira se? Ni we mbwira. Narakuze. Ngaho reka dutangire dusenge. Iyo ugize amahirwe Twabitangiye. mugenda muri benshi, uwo mwitwaje avuze neza Twabitangiye mwajya mu mumuha birori. amashyi, yenda agashimisha data. Data akunda amashyi buriya. Ndabakopeje igihe muri bubure amashyi Urashaka cyangwa kujya kwirera? Ndashaka umukuru wakuze, ntabwo nshaka abana. Ntabwo ushaka abana. Nari nzi ko nawe umeze nk'ababandi ngo barye ibyana, none wowe wabyihoreye. Turadusenge Constantine arahari kamuge? Turadusenge Constantine n'umukobwa mutoya iwacu, ubu aracyari ku mashuri, yiga mu Bubiligi, ntabwo arabasha kuza, ariko ahari amasomo arimo arayatsinda. Namara gutsinda neza tuzabatumaho muze mu mutware, ariko ubu ano masaha ari kwiga mu Bubiligi. Murakoze. Kuba yiga rero ni byiza cyane, nibyo bigezweho. N'uwanjye nawe ni uko ariga, wenda ashobora kuba yanigana nategereza. Urakoze cyane. Iryo uvuze nyuma niryo dukurikiraho. Reka duhindure urupapuro, MC, duhindure urupapuro kuko Nagusobanuriye. Oya. Turategereza kuko yaraje n'indege. Apolineri, njye ndemeza neza yuko kuko utegereza kwawe nta kibazo, kandi utegereza kuranesha. Buriya Yagusobanuriye, baraye inahangaha, baraye mu Rwanda, baje n'indege, niko amakuru amaze kumbwira. Cyangwa indege iracyari i Kanombe? Oya. Polineri, kugabana biri bukugore. Abo mwazanye nabonye harimo ibisambo, bari kuguna amashyi, nibatayagutiza ntugabana kwa data. Murakoze cyane rwose. Wasanga ari ibyo arimo kuvuga, ntabwo ari ibyo bamutumye buriya. Uyu mwana wacu niwe wanyu. Uwo mwana n'ubundi dusaba, twamenye neza yuko ahari, kandi n'uwacu nawe arahari, barigana mu ishuri rimwe, na bulletin zabo ni nziza. Nagira ngo rwose aho ngaho twe kwirirwa tuhatinda. Urakoze kunyomoza, urakoze kunyomoza, Polinari. Ariko ubundi ni byiza wowe warebeye kure, ariko ntuvuge ngo uvuge nka bya bindi by'Abarundi ngo baboneye kure. Hari abamuciye imbere. Murakoze. Uwo mwana yaje nimugoroba igihe cyo mu ma saa 7, yamaze kutwereka bulletin, bari mu gikari arimo kuyitunganya. Rwose umwana wacu arahari, kuko wadawe rero ababwira ko umwana bamenye ko yaje. Hari ababyemeza. Apolineri, umuryango wawe nta bategarugori bagira impundu? Ntibazongere. Murakoze cyane. Iwacu impundu zibuga utatu, izo za mbere izari izisamano, ariko impundu zibuga utatu, iza kabiri zikurikiyeho n'iz'urwanaga, nimwongera ubwa gatatu muragabana, nubwo ndabakopeje. Mwikije ubugira kabiri, mwitse izindi zo ku yego, izindi za gatatu. N'amashyi yabo ameze nk'utugori turi kanya kagori. Apolinari, ingabo zawe rero rwose ntabwo zirimo kugenda zigutererana. Cyokora ngiye sinagutererana, ibyo wavuze turabyemeye. Umugeni arahari. Wasabaga umugeni cyangwa wasabaga umukobwa? Wasabaga umugeni. Umugeni rero arahari. Ubwo si bisigaye ndabigufasha nabyo ra? Data buriya yababwiye. Nzi ko urwuri rwanjye n'urwawe byegeranye, abazi kwizigukira bafite ibizigira bagatera umujugujugu. Ese ko numva urimo kubikeka yuko inka ari nkeya, ukaba urimo gutangira gutekereza ngo ibizigira, ukaba urimo kunkanga ukagira ngo ni bari? Ntabwo ari ukubikeka. Baraza gusagura urwuri rwawe, ahubwo bakore no muri indishyo ryo hakurya y'iwawe. Oya, turigwije, naje niteguye. Ngaho gira icyo umbwira, ungira inama uko tubigenza. Nibisaguka urwuri rwawe dufate n'izo hakurya. Urwuri dukoramo ni urwanjye. Impamvu nkubwiye nti urwuri rwawe rwegeranye n'urwanjye, turajyana abasore bashoboye, bazi kwizibukira, batera umujugujugu, aho bagarukira arabarizo. Nk'urugero nyereka, zana umusore wawe w'ibizigira ndebe yuko ndibuze kubona umusumbyeho, kugira ngo bajyane, ataza kuza kugukenyesha za rushorera. Nabi wacu bamuhaye impundu. Nuko bikwiye. Njyewe rero ubu nabibonye. Reka nze mukore mu ntoki. Uyu ndamushimye kandi ndamwemeye. Kora mu bigango bya social movement. Yewe uyu nguyu umujugujugu yatera inka zihari zose ndazemeye, nta wanjye nongera gushyiraho. Ni umugabo udaterwaho undi. Sawa, nta rindi jambo uteganya ntari nasohoka? Ndumva umuntu yabanza agakemura ibyo bya mbere. Ko nakwemereye se ubwo ntabwo byakemutse? Reka nkureke Polina. Uretse kugenda, uretse kugenda. Oya. Watinze. Ntabwo natinze. Wenda ndaguha umwanya wo kubikorera aho ngaho. Ubwo uransanga iwanjye nyine kuko nk'uko waje. Tebuka, tebuka Polina, tebuka, tebuka tuganire. Naje. Mbanze mbaza iwacu niba iyi nka iberanye n'umukobwa wacu. Nukomeza kumusigayo. Iyi nzoga iberanye n'umukobwa wacu. Nimuyishima mukoma mu mashyi, nimuyigaye muceceke. Iriya ba nyirasenge barayigaye ngo kuko kumurera byarabavunnye. Ubu rero turaza kuwuca n'amande. Ubwo uriya mukobwa biramusaba kwitwara neza kugira ngo umutware abashe kugaragara nk'abazungu. Aho mukobwa zigeze hariya. Ubwo baguhaye amashyi nta kindi nongeraho, ahasigaye reka ntuze wasanga hari irindi jambo uri buze ku Data, njyewe nakomeze kugira impungenge ariko yenda bari buzimare. Muzehe Leonidas rero ndasabira umuhungu wanjye. Yego yego. Witwa Mwizerwa Tisiane. Inde? Mwizerwa Tisiane. Wavuga ari umwizerwa nta kibazo. Mwizerwa rero ndagira ngo utambuke gitore nk'uko watojwe, wige imbere usuhuze bariya ababyeyi. Leonidas rero ndagira ngo nawe wigire hejuru wegereze umuhungu wanjye akuramutse. Buriya aradusanga mu myanya yacu. Ndamusanganira kandi ribuze kuza kumushyingira. Arazi iwacu umuryango umuboneye. Hanyuma nibamwemera ubwo ngubwo nawe urabyumva. Data murakoze, reka urundi nanjye ndumare urwo ngurwo rwo ndarubashije. Yego murakaza abahungu beza, murakaza abasore beza, musanga iwacu ikageyo. Mukomeze mutambuke, mutambuke uko mwaje ariko mukore umurongo aho ngaho. Yego rwose mukore umurongo aho ngaho. Aha nanjye niho ngiriye dawe ikikango. Ndabaza se umukobwa wacu Kuradusenge ko ari umwe, noneho bagiye kumushyingira koperative. Dawe nizo mpungenge nagize, nibaza nimba umukobwa wacu Kuradusenge bagiye kumushyingira koperative. Akaba ariyo mpamvu tugira ngo tubanze tumenye ninde muri bose uri bwegukane umukobwa wacu Kuradusenge. Murakoze cyane, murakoze cyane. Reka mbaze abandi, ese mwebwe abandi umwizerwa ni uwuhe? Umwizerwa ni abarusha intambwe, atera indi ntambwe imwe imbere. Ubwo abasigaye nta mwizerwa urimo, ariko haramutse harimo undi mwizerwa nawe yagusanga. Murakoze cyane. Ubwo abizerwa babaye babiri, ariko nyirizina twabonye umwizerwa nyawe. Mwabanza muryango mukamuha amashyi. Abo ngabo tubibona ari byiza. Amashyi iwacu ntabwo dutoza kuya, iwacu haba amashyi menshi, impundu zirwanaga. Nyabureka mwishimire umukwe, twishimire umukwe. Murakoze cyane mwizerwa, twabasaba mukarambura ibiganza mugasuhuza umuryango wacu, wabona koko muri abizerwa. Nitukumva indirimbo nyinshi z'abakobwa n'abagore, ngo umusore ni uwuhe, nicyo ngicyo bakibabaza. Nyabureka nicyo ngicyo akeneye kumenya. Mbese ngo namwe ngo nawe uri umusore umwizerwa cyane, natunge inkoni hejuru turebe. Dawe umwizerwa nyawe nguyu, uyu niwe mwizerwa ugiye kwegukana mushiki wacu. Amashyi menshi cyane. Bare reka tubasabe mugira ba so mukagira na ba sebukwe, muzi aho umusore wakoye yicara kwa sebukwe, tugira utwicara twami mudufashirize umwizerwa wacu mumugezeyo. Humura nshuti yanjye, kandi humura nshuti nkunda, ngaho rero mama noneho nzajya inama nziza n'abavandimwe n'inshuti, nzajya inama namwe. Murakoze cyane. Nari ngiye kubasaba ngo mukomeze kwihangana, ugaragiye shebuja amuyobora uko ashaka. Shebuja nashaka ko mwicara muri bwicare, ariko nashima ko mumugaragira muhagaze, ubwo murakomeza muhagarare, ariko mbanza munihagazeho. Muranihagazeho muri mwebwe harimo umugabo, umugabo ninde? Murakoze cyane, urabona ko musubizanye ipfunwe, ubwo ibyanyu turabikemura mu kanya. Nyabureka nimba mubishaka batatu mwaba mugiye hariya, abandi hariya, gusa mukaba mwirinze kwicara shobuja ataricara. Nabibemerera mwicare, natabibemerera ubwo murakomeza mumere nkanjye. Harya wamwise nde? Ntabwo ari njye umwita kuko niwe wamwise. Yitwa nde noneho? Yitwa Kuradusenge Constantine. Kuradusenge Constantine. Reka ngufashe, ndabona Kamugi. Karame data, wanyise neza unyita Kamugisha w'Imana. Thank you. Munyemerera muri uno mwanya dusabe ababyeyi, nimba mumukeneye mumbwire cyangwa ndumare. Wawe Imana yakuremeye. Cyane bampaye uburenganzira bw'urusigaye n'indumare iwacu, ntabwo ari mwebwe mwanyuma kurumara. Reka tubasabe mwigire. Yego, yego rwose, murabona nubwo dufite Ndakeka wasinziriye rwose, baragucurangira. Barasinziriye. Baragucurangira. Nagukuye mu bandi kugira ngo nguhe umugeni, ubu ntahagurutse ngo uzure nashimye. Ntabwo nasinzira ngo nibagirwe icyanzanye. Haguruka wivuga muri intore. Cyane. Intore. Ngaburirwa ijambo. Bangahe? Ni benshi sinabasha kubabara. Ah, ndavuga abari imbere yacu. Bari imbere yacu ndabona batatu. Ni batatu, urabona bose kandi ni ba Constantine. Oya. Niba atari ba Constantine, ubu ikizamini uragitsinzwe. Hari icyo uri buze kuza gutanga kugira ngo umenye ko wakoresheje. Constantine umuzi arahari. We ntabwo bamukeka. Apolinaire rero n'umugeni yaje gusaba ntamuzi, yamwumvise ngo umuzi arahari, we nta n'ubwo abamuzi, ni amaso y'abasaza ngo ntabizi Bizimana. Ubwo niba ari Bizimana, ubwo ntabwo uramena inzoga nayo ndayibikiye. Umugeni njye muramubona. Mubyeyi, ntabwo rero twamukwima, ariko abandi ntabwo twamubaha gutyo, kuko kurinda irembo byaratugoye. Uyu mukobwa yitwa Constantine, n'aba bakobwa b'inyuma ubwo wowe uraza kwitoranyiririzamo ubundi buze gutwara. Uyu ni uwanjye, urabyemera? Ntabwo mbyemera. Ubwo uraza kujurira. Constantine rero ni uyu nguyu, nagira ngo mwereke bariya basore mwamubonye. Ubwo kugira ngo abagereho arabanza ace kwa Polinari. Ubwo subira ku murongo hariya. Nawe uragenda umusuhuze, ariko uramusuhuza bamufashe kugira ngo uze kuza gusaba imbabazi. Wowe uherutse ku ngabo, uretse barakuzengereza nigaruye, urabona izo ngabo zimurinze se urazibona? Data ngo karabaranga. Ahasigaye rero ngewe nguhaye uruhando n'urwanjye rwawe, ibyanjye ndabisoje. Data ngo karabaranga, nako ngako kari mu kabaranga, nako mukandike. Nyawureka mubyeyi, ushatse waduhurirayo rugarama igahabwa nyirayo. Murakoze cyane, turabashimiye. Mushatse mwasubira mu byimbo, ibindi turabyimarira. Arabashimiye ngo mwarinze irembo neza. Yego, uwo ni uwa mbere, ariko dufite n'undi wa kabiri, kandi ni abarinzi b'irembo ry'umuco. Umusore w'igikundiro aramwegukanye. Hanyuma abakumirizi. Yewe iwacu biragusaba kwinginga, biragusaba kwinginga, guyaguya abakurindiriye irembo, guyaguya abaramu bawe, inyabuneka izo nabahaye nonaha nzazibahera mu rugo iwanjye. Niba ufite n'abandi nibakurwaneho barebe ko wamwegukana mba nkuroga, naho ubundi kuba biragoye. Erega Constantine natwe turamukunze kandi twumva twamugumana, ariko kumwubaha nyine nuko, ariko nimubona ari byiza mubahe amashyi. Yego mama, yego mama. Maze muhungu wanjye, dusabe abafotora batabigize umwuga gutanga uruharo bagira ngo bakaruharura. Ujye ubibutsa ko Constantine atarezwe n'inzoga cyane, kuko ndabona arizo bamuhata kandi ntibari bamenye icyamureze. Yakuze anywa za kigozi, yakuze Dawe anywa amata y'inka. Dawe, izi wazanye ngo zari iza basaza be, ngo bari bagabwe bazisangira, kandi bambwiye ko banyuzwe, ngo banyuzwe n'urukundo rwabo, ngo naho ibyo babatuye byo ngo ntibiruta ibyo babahaye. Data watureze neza, gusa uturera no kutagundira, akaba ariyo mpamvu bemewe gutanga Constantine. Murye n'ako gafoto, hanyuma ubundi tubone nimero z'inkweto mwambara, musubire mu rwuri iwanyu, ubundi ruhana inkoyoyo. Iyo foto nimba mwayifashe, wabasaba ugakomanga bundi bushya, nyabuneka igukana. Constantine niwe nakunze, nkaba nifuje no kubyereka imiryango yose yombi yateranye, ni ikibazo cy'igihe gusa. Ni ikibazo cy'igihe. Constantine abonye amwenyura, byanze bikunze yumvise ijwi arakumenye, ariko reka mubaze. Constantine, uramukunda? Ngo aramukunda rwose. Ngaho nimba mukunda nimubahe rugari, nta kindi mwarenzaho, abakundanye barajyana. Yemwe mwa basore mwe, erega muramurekura uyu urarara. Erega bafumbatize tureba, mbonye basaza be bamwenyuye, yenda baragukundira. Erega ngaho bibaye byiza, nibagukundira baraguhobera, nibaguhobera barakwegurikira mushiki wabo. Erega bahobere, numuhobera umujishe, numujishe ukamurusha igituza wegukane mushiki we. Ngayo nguko, n'umuhungu arahoberana neza wagira ngo yarabyize. Ngayo nguko, yego hoberana uwo nguwo, yego ngayo nguko, ngayo nguko. Hanyuma ubwo ngaho mutweremerere muduhe rugari, hanyuma nimumara kuduha rugari tubone inkweto mwambara ngo ni kangahe munsi y'ibirenge. Hanyuma musore, aho uca si mazi, naho wanyuze umukunda si mazi. Umusore wakoye akora aho ashaka, nushaka umufunge bukwasi mwumane, umwanya ni uwanyu. Murakoze cyane, yanjye ndayamaze. Bakurebe nimba ari aho. Yego, Reba hano umukobwa, reba hano, reba hano, reba hano. Reka dusabe ufite ururabo yagiye mu bihuru rwose ashakisha ururabo kurusha izindi ubwiza, aravuga ngo ururabo nzarutura umwiza ku munsi mwiza. Niba ari byiza mwese mubikomere amashyi. Marene. Maze Hereza marene. Umukirigitananga yoroshye ijwi kugira ngo mwumve n'ijambo umukobwa avuze. Arimo avuga ngo musore mwiza, navuze kuzanyegukana uwabyutse agasenga, nzamuha impano iruta izindi. Dore ngiyi, mbega byiza ko ntawe useka. Mwenyura turebe, mwereke ya nyina. Yego mawe, niyo ngiyo mama we. Natwe twishime ababyeyi, uradutunguye, ntabwo twari tuzi ko uzi gukundana gutyo. Ibyo nabyo wabyigiye. Munaseka ariko. Musore mube nk'abifata ku buryo bugaragara mu maso. Museke, museke, museke. Yego. Ugomba guseka. Gukora mu ruhanga rw'ababyeyi nk'uko twagutoje. Yego, gakira ugukinga rujya rugukingira izuba, ntazagira igitonyanga cyongera kugwa mu ruhanga rwawe, uruhanga rwabyaye neza. Niba murishimye mukoma amashyi, ariko nyabereka abantu b'Imana nta musore w'amashyi ihari. Murakoze cyane. Gakira inshingo zawe, ujye wisunga neza basaza be bamukunda kandi beza. Mutera intambwe basaza bakora dusenge, hanyuma nongere gusaba abafotogarafe rwose mutatumiriwe. Reka nanjye ndeba ahera. Aramurebye aravuga ngo buriya uko undeba turasa, ngo ngushimiye ko utancuze. Wari n'igihe wajyaga ucukura ikijumba ukampa ngo nimbanze njye ni mushiki wawe. Mbega byiza, mbega byiza. Nawe musaza wanjye, nta gisare mfite, ntawe ujya ubona bagira urugomo bagasarika bo bavindimwe. Tiri ritoto mundebana ni imineke, uriya azi gutara imineke, niwe wanariraga imineke, nanjye ubundi nkayirya nkatukura. Ngayo nguko ati musaza wanjye, nta nyota yigeze igica, uko wajyaga kuvoma wajyaga ubanzaho, ndetse wakwenga ukamenya mberenge yanjye. Ngayo nguko. Yego, mbega byiza. Nimba nta shyari wabakomera amashyi, nyabureka mubahe amashyi, ashimire umuryango we, ashimire basaza be. Mbega byiza. Yego rwose, mwajyamo mo hagati yabo, mwajyamo mo hagati yabo. Reka turebe n'undi urusha abandi guhirwa, urusha abandi kwegukana byukusenge. Iyo foto ndayishaka, mbega byiza. Nawe museka, museka kugira ngo ifoto izajye. Nanjye useka cyane, nari ngiye kumubwira ngo no mu bundi bukwe nzaba mpari, ariko ngayo nguko, mbega byiza. Ngayo nguko, buriya ngo ubyaye umuhungu aba agize Imana, ariko n'ubyaye umukobwa aba agize. Reka tubashimire, mufate ifoto hanyuma bihute, barumuna be, bakuru be. Yego. Yemwe bahungu nimuze tujye inama, tujye imigambi yo kubyina ikizungerezi. Gusenga amwigisha nawe uri mu ijuru gisagara kuramutsa Mariya, amutoza indangagaciro ziranga umukristo. Reka tumusabe rero marraine nawe yegure mu mwanya, bamuhe impano bamuteguriye. Gukunda ni byiza, gukundwa ni byiza, na nyiragicari yakunze bucyana. Ngaho rero bisekeza ubwiza kirarugamba. Reka dusabe marraine yihutishe, bamuhe impano bamuteguriye. Murakoze cyane. Yego, bishyire mu byuma, iyo foto nayo nifatwe. Murakoze neza cyane, twabashimira mwasubira mu byimbo. Murakoze abasangirangendo, reka mvumishe mu muryango mwiza usa neza, ufite abasaza beza, ukagira abakecuru beza, wabona bashiki babo nabo ukabashima. Mwebwe mwihutishe kurusha twebwe. Reka dusabe rero mama w'umuhungu, mama ubyara wanyu bagutatse, nanjye nzakomeza nogerezaho. Babyeyi, niba mwishimiye uko yakiriye umukazana, mwakoma amashyi. Arimo amwongeraho indi mirimbo, amuryoshya, amuryoshya, aryoshya. Nanjye ndahari ngo ndebe. Murakoze cyane. Muse nkaba yego, murebeshe hano gakeya, murebeshe. Murakoze cyane. Reka dusabe abagabo, harimo umugarura. Mwebwe rwose mbakundira ibakundira, hanyuma agakebo kajya iwamugarura, nanjye nanjye ndetse kajya iwamugarura. Bamama beza, yego, murakoze cyane. Reka nawe atambutse. Yego, mureke umukobwa wacu yakwifotoza. Yego, ntabwo yahangara kubakorera mu ruhanga, ariko mwegere nyaburi, mwegere, ariko mwegere n'uwawe, mwegere. Yego, tureba nibura ibyo ngibyo nizo nibura aha. Hanyuma mugarura, murakoze, ntabwo uzongera kwitwaza ubunyeri ngo ugende ufate ibyatsi. Kubyara ni byiza, ubyaye umukobwa wagize Imana, ariko n'ubyaye umuhungu wagize undi. Murakoze cyane. Yego, ugira ababyeyi agira benshi. Murebe hano. Yego, n'iyi mpano yindi mwayibahekanye kugira ngo tutafata umwanya. Yego, murakoze cyane. Umukobwa wacu, yego, nawe yifotorezeho rwose. Yego, urakoze cyane. Ubwo wagira amahirwe yagira nyirabukwe akamwambika umudari uriho umubyeyi wundi wo mu ijuru, nabyo ni byiza, nako ni agasomo. Mubahe amashyi menshi cyane. Hanyuma duhamagare bashiki b'umusore batatu badufashe rwose batere. Reka dusabe mama wa Byukusenge asenge, ahaguruka azasange ari hariya. Murakoze cyane. Basangirangendo, mwafata iyo foto yihuta, hanyuma mukamba rugari, nanjye nkabanza. Yego, ati mubyeyi warakoze kumbyarira umugabo, kandi ibyo nzahora mbikubahira. Mubyeyi warakoze kumbyarira urubavu, ukambyarira umugore, nanjye nzahora mbikubahira. Hanyuma mwambike neza ku buryo mbibona bisomeka, nanjye nkabisoma. Nubona utabashije kubisoma, urongera umwambike, umwambike, umwambike kugeza umwambitse neza, kuko wambika umubyeyi ikamba ntarambirwa, kandi cyiza ugize umwana mwiza yakwambika ikamba. Nanjye nzi gusoma, bitaragaragara nzajya mubwira ngo aho simbisoma, nintabisoma biba batari byo. Ngahe nguko. Ariko buriya uwambika nyirabukwe agira uko abigenza, ubwo bamenye ibimubereye. Ngayo nguko, umubyeyi yambaye ikamba. Yego mama, aranarize wa, ariko mama ngo warakoze kumbyarira umugabo. Kibayobora mu kibagaragiye. Mwari mwiza, genda utetehe, ubonye umusore ukwizihiye. Nimubone ibiganza, mugire urugwiro, muzabyare muheke. Ni koko mwarakundanye, ntimwanyuranya mwembi, intego ari imwe, ariyo kuzibanira. Bageni beza, mwari mwiza, genda utetehe, ubonye umusore ukwizihiye. Nimuhane ibiganza, mugire urugwiro, muzabyare muheke. Twese twaje twawukereye, hari ababyeyi babareze, abavandimwe n'inshuti. Umusore w'igikundiro aramwegukanye. Buriya ni abana usibone baba bakeneye kwifotoza, bamara kwishyura nabo bafotoye. Umusore w'igikundiro. Murakoze cyane. Ukimara kuyireba, reba ni iki wamukunda, wahera ku ruhe rubuto umugaburira, ni iki wahera umugaburira, hanyuma nubibasha. Yego mama, twereke uko uzajya, ariko reka nkwereke niba gufasha. Yego, muhereze, muhereze mama, mufate mu gihumbi. Reka reka, ntabwo yabyemera. Ufate mu gihumbi. Yego, yego pare, yego. Pare, mufate neza, mwiyegamize. Yego mama, mbega byiza mama! Niba nta shyari, mwabakorera amashyi. Bariya basangirangendo bagiye gutangira gusangira ubuzima bahereye imbere yacu. Murakoze cyane, murakagira inka n'abana. Yego mama, umukobwa mwiza, nawe mwishyure rwose. Niba uzi icyo uwo wakunze akunda, nanjye niho nahera. Gusa mbaye ni wowe niyo nafata. Yego, yego, urakoze cyane. Nanjye ndebe, mbega byiza! Ufate neza, wishyure nk'uko yagufashe. Ababyeyi babaha amashyi. Mwari muzi ko umukobwa wacu azi gukundana gutya? Nyamuneka mumuha amashyi. Si ubwa mbere mubibonye, mumuha amashyi. Ntabwo tuba tuzi ko azi gukundana kuriya mama. Murakoze cyane. Nimba bitakugoye, mwishyure no kunyota, mwishyure no kunyota rwose. Nzindutisha bose. Yego mama, niba ari wowe wabashije kubasha kumubwira ko umukunda, urakoze cyane, urakoze cyane. Nawe mwishyure, mukobwa mwiza. Urabagirana n'umucyo ukeye. Mubwire ko ku buzima bwacu nzahora kubaha nk'umugabo, kandi nzajya muhesha yombi uwo wakoye kandi wagukunze. Murakoze cyane, ndabashimiye. Ubundi muryoherwe. Kubashyigikira. abagoma ahubwo ikaremya abagabo ikaremereza n'abari ku ruhimbi. Aba yanze gukamwa n'abana ngo iragomba abagabo, yanga abatutira batongana ngo ntibaturana. Yaraye yanze kuryamira ikimero ngo batayibona ikibero igasangura. Ejo bundi ukwezi kwibiriye ku ijuru nanjye nibira mu iriba. None amazi yateye ishashi gutega rutaburana ubwisaya bwimariye ku mubiri. Amarere yabiyaye injonga none ishonzi yazindabye mu biganza. Yewe nkundanga rimwe yica abagoma ahubwo ikaremya abagabo ikaremereza n'abari ku ruhimbi. Ejo bundi ukwezi kwibiriye mu ijuru nanjye nibira mu iriba. None amazi yateye ishashi gutega rutaburana ubwiza yabwimariye ku mubiri. Yewe nkunda impangazi iyo bahamagaza ingoma ikitabana ingoga. Nkunda ko yi mu kwezi kwibanduye abashumba bakayibwirwa.